Ihame rya mbere rigendana n'umunsi wa mbere: tangira umunsi ufite intego. Fata iminota mike buri gitondo utegure ibyo ushaka kugeraho uwo munsi. Umunsi wa kabiri: gira icyizere muri wowe. Ibuka ko intsinzi itangirira mu bitekerezo byawe wowe ubwawe. Umunsi wa gatatu: shyiraho gahunda kandi uyubahirize. Umenye igihe cyo gukora, kuruhuka no kwitekerezaho. Umunsi wa kane: gira umutima w'ishaka. Kora ibintu byose n'ubwitange nk'aho bikugiraho ingaruka zihambaye. Kora ibintu byose n'ubwitange nk'aho bikugiraho ingaruka zihambaye. Sinzi niba uri gusobanukirwa icyo kintu. Bikugireho ingaruka zihambaye, ingaruka nziza. Umunsi wa gatanu: iga buri munsi. Saba ubumenyi, usome, utegereze, wumve. Uko wiga niko utekereza neza, kandi uko wiga niko utera imbere, yaba mu bitekerezo no mu mafaranga, kuko uko wiga iyo uzi ubumenyi, ntiwakena ufite ubumenyi. Ntuzacikwe, ejo tuzagenda n'umunsi wa gatandatu. Mbibutse ko tuzavuga iminsi 30 ihwanye n'ukwezi. Ndagushishikariza gukanda like, share na comment, ndetse ukanafollowinga kugira ngo iminsi 30 tuzayirangize turi kumwe. Njye nyita Nezerwa Central. Murakoze.